Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri na mahoro nubwo nzi neza ko mukiri tukiri mu bihe bigoye byo kubura abavandimwe inshuti zacu Iva Buravan ndetse na Yanga bitabye Imana kuwa gatatu w'iki cyumweru turi gusoza. Ndagira ngo rero muri aka kanya se nkugaruka ku kintu abantu benshi bakomeje kwibaza abari kwitabira ikiriyo cyangwa imigoroba yo gusezeraho bwa nyuma Iva Buravan, ngira ngo mwagiye mubona amashusho atandukanye harimo na Yangaya bamwe mu rungano rwe cyane cyane abinore babyinanye nawe mu kiriyo bariho babyina, byabanje gusa nkaho abantu bamwe batabyumva neza cyangwa batabyakira bagakeka ko ahari byaba ari ugushinyagura. Ngira ngo abazi Iva Buravan mumuziho urugwiro, mumuziho gusabana, mumuziho gucinya kadiho, guhamiriza, kwizihirwa ndetse usibye n'ibyo ngibyo mumuziho akanyamuneza. Iva Buravan mu bitaramo bitandukanye ahantu yabagari abantu babaga bari kumwe nawe babaga basusurutse kandi nawe yakoraga uko ashoboye kugira ngo abasusurutse. Rero Iva Buravan mu migoroba yo kumusezeraho bwa nyuma cyangwa ku kiriyo aho kiri kubera hariya CHUK hafi na morgue mu rugo rw'umuvandimwe we hari kuba igitaramo. Ni umugoroba wo kumwibuka no kuzirikana ibyo Iva Buravan yakoze, ibyo yagezeho ndetse n'ibyishimo yahaye abanyarwanda biri gukorwa mu ngeri nakwita ko ari ebyiri cyangwa eshatu. Igice cya mbere harimo igice cyo kuramya no guhimbaza Imana kuko Iva Buravan yari umukristo yemeraga Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Iki ni igice kiri gukorwa cyangwa kiri kwitabirwa cyangwa kiri kuri gahunda y'ababanye na Iva Buravan ariko bakora umurimo w'Imana. Aho niho Kingdom of God Ministries inshuti za hafi za Iva Buravan ziri kwifashishwa cyangwa ziri kumwibuka mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Iva Buravan ni umwe mu nshuti z'akadasohoka cyangwa yari umwe mu nshuti z'akadasohoka ndetse n'umwe mu babanye na Kingdom of God Ministries. Rero ururungano urubyiruko rwo muri Kingdom of God Ministries mu kwibuka no kuzirikana Iva Buravan hari kubaho igihe cyo kuramya no guhimbaza Imana. Ibi bigakorwa kugira ngo abantu bari kwitabira iyi migoroba yo kwibuka Iva Buravan be guheranwa n'agahinda, bumve ko nubwo Iva Buravan yatuvuyemo atakiri kumwe natwe ariko kandi ko hari ibyiringiro by'uko ku gitondo cy'umuzuko Iva Buravan tuzongera kumubona. Kandi abantu bagira ibyiringiro by'uko Iva Buravan atitabye Imana ubu ngubu ahubwo n'ubundi yari asanzwe yitabye Imana. Abantu benshi bazi ko umuntu yitaba Imana ari uko yapfuye cyangwa yavuye mu mubiri, ariko nyamara abakristo bemera ko umuntu yitaba Imana igihe yemera kugengwa n'Imana akakira Kristo n'umwami n'umukiza mu bugingo bwe. Icyo gihe umuntu aba yitabye Imana. Kuri Iva Buravan yari yaritabye Imana mbere kwa gatatu ava mu mubiri, niyo mpamvu Kingdom of God Ministries n'abandi baramyi b'inshuti za Iva Buravan mu migoroba yo kumwibuka bari gutaramira abaje muri iyi migoroba cyangwa abaje ku kiriyo indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana kugira ngo
be gutakaza ibyiringiro kugira ngo adakomeza kwibaza impamvu ki BURAVAN yapfuye cyangwa bibaza ati ni kuki BURAVAN yitabye Imana muri rusange. Ikindi gika cyangwa indi segma cyangwa undi muhango uri kuba muri iyi migoro yo kwibuka BURAVAN harimo kumva ijambo ry'Imana. Hari abakozi b'Imana batandukanye abanya BURAVAN bari kuza guhumuriza inshuti n'abavandimwe kugira ngo bumve ko bahumuritse kandi ko banatuje muri bo. Ikindi kandi banumve ko hari ibyiringiro by'uko hari umugabane dufite mu ijuru, abana b'Imana, abizera Kristo ndetse n'abamaze kumwakira. Ikindi gika cyanyuma cyangwa indi serivisi ya nyuma iri kuba mu mugoro kwibuka BURAVAN ni ababanye nawe mu matorero cyangwa abagiye bataramana nawe mu buryo bwa gakondo. BURAVAN yari intore, yari umuhanzi ukundisha Abanyarwanda umuco gakondo, ngira ngo mwagiye mubona ko album ye shyashya makuru mfite izajya hanze mu kwezi kwa 12 nkuko uwitwa Alex Muyoboke yabitangaje cyangwa yabigarutseho. Ni album yiganjeho indirimbo ziri mu mujyo gakondo ariko kandi zirimo n'umuziki ugezweho ubu ngubu. Rero abarimo Ruti Joel, Jules Senore n'izindi ntore bari gusezeraho BURAVAN mu buryo bwa gitore bitandukanye n'ibyo benshi ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane kuri YouTube nagiye mbona basa nk'abagaruka bavuga ko iyo umuntu yapfuye abantu batakabyinye, abantu batakwishimye, ariko nyamara inshuti za BURAVAN n'ababanye nawe barabizi ko ubu ari bwo bukwe bwe bwa nyuma, kandi baranabizi ko usibye no kuba ari n'ubukwe bwa nyuma bwa BURAVAN, BURAVAN ni intore. Rero mu byago, mu makuba no mu mibabaro burya intore ntago zikunja, nta nubwo zikonja, ahubwo ziyasusuruka kugira ngo n'abandi bakomere. Ngira ngo rero ku bijyanye n'amashusho muri kubona ku mbuga nkoranyambaga haba kuri YouTube, haba ndetse no kuri Twitter cyangwa Instagram na Facebook n'ahandi hatandukanye, ni ayangaya nyine y'umunezero BURAVAN yifuje ko inshuti ze, abamuzi, abamumenye, abamukunze ubwo azaba yitabye Imana mu by'ukuri bazasusuruka aho gusuhererwa, bazishimana nawe aho kubabara. Ngira ngo he naka video benshi mwagiye mubona ubwo BURAVAN twa tumaze kwakira inkuru mbi yuko atuvuyemo, abajijwe n'umunyamakuru wa RTV uko ajya atekereza umunsi yapfuye cyangwa abaye asigaranye umunsi umwe icyo yakora nuko yakwitwara, avuga ati nakwishima, natumira inshuti zanyu tukabyina tukasusuruka, nyine nkumva ko ibintu ari umunezero mbere yuko mbasezero cyangwa mbere yuko nandukanwa nabo. Rero apari yo kuba BURAVAN ari gusezerwaho uku nguku, inshuti ze, abamuzi bari gushyira iki cyifuzo kiyasize bwa nyuma cy'uko umunsi yapfuye, umunsi yatuvuyemo, umunsi utakiri kumwe natwe, abantu batazaheranwa n'agahinda ahubwo bazasusuruka bakishima bakanezerwa, ndetse usibye n'ibyo bakagira n'ibyishimo n'inseko isusurutse bumva ko BURAVAN atagiye habi ahubwo ko agiye gutura aheza mu ijuru aho yizihiwe, aho agiye gusingizanya Imana n'abamarayika. Rero nago abantu bamuherekeza BURAVAN ajya aheza mu ijuru aho yizihiwe,
aho ari gusinzigizanya Imana n'abamarayika ngo aherekezwe mu mubabaro n'agahinda n'amarira n'ishavu. Niyo mpamvu intore ababanye nawe urubyiruko bagenzi be bari kwishima mu ndirimbo gakondo, mu njyana gakondo n'indirimbo zo kanyana guhimbaza Imana, yewe hamwe no kumva ibihangano Iva Bravan asize habi byasohotse mbere no mu minsi ya vuba, kugira ngo abantu bakomeze kwibuka ubutwari bwaranze Iva Bravan. Rero abantu gusenga bari gusenga rwose nimutuze, Iva Bravan nago ari gushinyagurirwa, nimushyire umutima hamwe mu nda. Abari ku Kiriyo, abari mu migoro kwikwa Iva Bravan nago ari kumushinyagurira nkuko benshi nagiye mbona muri comment kuri YouTube bajya bigarukaho, oya ahubwo ni kuriya Iva Bravan nawe yifuje ko ibihe bye bya nyuma yazabimarana n'inshuti ze n'abavandimwe be n'abamukunda. Murabizi ko yaramaze igihe kinini narwaye, nago byakunze ko rero Iva Bravan asezera inshuti ze ngo bagirane ibitaramo. Niyo mpamvu nyine iki gitaramo kiri kuba kandi kimeze nk'aho ari ubukwe bwa nyuma bwa Iva Bravan. Murabizi ko mu buzima habaho ubukwe butatu, hari kuvuka, hari ubukwe bwo gushyingiranwa, haba kubahuje ibitsina cyangwa se kubana badahuje ibitsina kubabyemera, hari kandi n'ubukwe bwo gupfa. Rero umugeni wa Kristo yasaruwe ni Iva Bravan, we mu ijuru hari ubukwe, pourquoi pas no mu isi naho hataba ubukwe muri rusange. Ngiyo rero imvo n'imvano yo kuba abakunda Iva Bravan mu gitaramo bari kumva indirimbo ze bagasenga bakaranya bagahimbaza, ndetse usibye nibyo bakanafata umwanya wo gutarama kugira ngo we guheranwa n'agahinda kandi bumve ko bafite ibyiringiro, kandi no kugira ngo umurage Iva Bravan yari afite wo gusabana ndetse no kubana neza n'abantu udahita wibagirana byako kanya. Reka mbareke murebe amwe mu mashusho yo mu kiriyo cyangwa mu bitaramo byo gusezeraho bwa nyuma Iva Bravan. Nabashije kubona cyangwa nabashije kubona cyangwa nabonye, ubundi Imana ibandindire kandi Imana ibarinde ibahe umugisha, ndabakunda. Ariko hagati aho mbabwire ko umubiri wa Iva Bravan amaze kugera mu Rwanda, kuri ubu uri mu buruhukiro bwa King Faisal Hospital. Kuwa kabiri muri Camp Kigali hazaba ijoro ryo kumwibuka no kumusezeraho bwa nyuma, ngira ngo ni umuhango wateguwe juste murumva ko ni ubukwe, ni umuhango wo kumusezeraho bwa nyuma, kwinjira n'ubuntu ku bazawitabira, abakunzi be, abafana be, niba uri mu ntara, niba uri kure y'umujyi wa Kigali, niba uzaba ufite akazi uzagakorera hakiri kare, Camp Kigali mu ihema tuzahahurire dusezereho Iva Bravan bwa nyuma. Kwa gatatu irusororo Iva Bravan tumushyingure mu cyubahiro, ariko kandi tunazirikana ibigwi bye. Niyo mpamvu mwabonye ko nyine abantu bishimye bifuza ko ibihe byacu byanyu byo kubana na Iva Bravan biba ubukwe, biba ibyishimo, biba igitaramo bitari byo kumushinyagurira, ahubwo ibihe byiza twakabaye tumwifuriza cyangwa tumwifuriza ko yakabaye yaranyuzemo, yaragezemo akiri ku isi, akiri kumwe natwe. Niyo mpamvu wumva nyine kuva kuwa gatatu ubwo iyi nkuru yatahaga mu mitima y'Abanyarwanda, abantu benshi bigeze zitandukanye, aba miss, abo muri gisata cy'imyidagaduro, abakinnyi, abahanzi, aboroheje n'abakomeye bari guhurira aho ngaho CHIK hafi na morgue, hari kubera iki kugira ngo bibuke Iva Bravan. Mu by'ukuri na yindi mpamvu uri bukubwire ngo yagushinyagura, oya ni ubukwe bwa nyuma bwa Iva Bravan, kandi no kumusezeraho mu cyubahiro nk'intore, nk'umuhanzi, inshuti yacu rungano, twifurizaga ibyiza akiri mu isi, kandi twifurizaga ko yazarambana natwe. Rero umuhanzi urambana natwe akora ibitaramo, akora ubukwe, arizihirwa, arishima. Niyo mpamvu abantu basusurutse kandi banakomeye, kuko hari ibyiringiro by'uko tuzongera kubana na Iva Bravan. Mugire ibihe byiza. Reka mbareke murebe bimwe mu biba byaranze umugoroba wo kwibuka Iva Bravan.
Hallelujah. Zabona Yesu bwa mbere.
Maze mwisi